gushaka kindi kintu hano ari ibintu byinshi kaza gusoma uyu mugabo rero yitwa Atere Rwanda nge n'umunyamakuru mugenzi wanjye yitwa Jonathan Nikiza ni njye we kiganira ngaha ndamwe ratwibwira kugira ngo tuzo gandira tuziranye duhereye kuri wowe nge nitwa Byukusenge Anwarita Anwarita nge nitwa Uzamukunda Clementine Uzamukunda Clementine turabishimira rero karibu mu kiganiro cyacu ngo tujye kuganiza tujye kugana kugira ariko twigisha n'urugiruko twigisha n'abandi bantu bakora umwuga buraya sinzi niba wita umwuga buraya wita buraya ntabwo ari umwuga akora buraya buraya gusa kumwuga ni umushinga n'ikintu wapanze niba uboha niba wogosha ubu ni nk'umwuga ariko none tuvuye muri covid Isaga tuyivuyemo ubundi twatugeze mu rwego rwo gukora amasaha 24 kuri 28 ariko turacyafite noneho icyo twafite curfew tumite curfew itangira saa 5 nuko rero ntabwo buriya covid turayisohokamo rero turi mu nzira kugira ngo tuyisohokemo nitwe tugomba kugiramo uruhare ubwo inzira igihugu cyaduhaye inzira ubuyobozi bwacu bwaduhaye kugira ngo bikomeze bizajya bati noneho tugeze saa sita tugeze saa saba nitwe tuzabitera biri muri guma mu rugo ubuzima bw'abantu bakora uburaya nk'uko wabivuze bwarabwifashe gute ubuzima ubundi twebwe nk'abantu batojwe n'umushinga uriya wa handicape turi mu bantu baburetse ntabwo turi mu babikora usibye ko n'ubundi nabwo bitaba byoroshye nk'umuntu wikoca wirwariza urera abana urumva n'ubundi ubuzima buba bukomeye kugira ngo uve muri biriya bintu bireke ujye ati ndabiretse ugafata icyemezo wabitekereje gute byagenze gute ukuntu byagenze ikintu cya mbere ni ukubanza ukemera ko uri indaya kuko hari ubu ubikora utanabyemera ubwo rero buraya nabubayemo mbubamo no kubureka ntabwo ari ibintu biba byoroshye gusa uno mushinga bita handicape hari ukuntu waje ufite tekinike ntabwo baje batwigisha ngo mureke uburaya ahubwo batangiye baduha amahugurwa ndabyibuka baraje mu murenge barabanza bavugana n'umurenge mu kuvugana n'umurenge babaha nyine abantu bake babaha amahugurwa babyemera ko babyemera oya ntabwo icyo gihe twabyemeraga ariko nk'ubuyobozi waba kubona ko ukora uburaya n'ibiki ubwo ngubwo rero twabanje dutangira amahugurwa twiga ku bijyanye n'ihohoterwa bakakwigisha ihohoterwa uburenganzira bwawe bakabizamura hamwe mu bwonko nawe wiyumvisha ko uhohoterwa cyangwa unanahohotera niba abana umwana wamukingiranye ukigendera ukazaza ejo utanamutekeye ugasanga iyo mu mwanya muto rero kwa kubyemera no kumva ihohoterwa n'uburenganzira bwawe nicyo cyatumye njye mbireka banza tugenda duhugurwa amahugurwa avaho ndagenda nkoresha itsinda bagenzi banjye ko nari mbazi ndabashakisha kugeza aho noneho genda ubireka buke buke ntabwo bireka uwo mwaka ntabwo baza bakubwira ngo bireke kuko hari umushinga wabanje kuza 2012 bita FVA haje utubwira ngo mubireke bahita badushyira mu matsinda nta mahugurwa ntaki batujyana kugira kubyina muri peti sitade bityo ariko icyo gihe ntitwabiretse kuko icyo gihe twarabyongereye bo rero baje bigisha ibigendanye n'ihohoterwa ukiga ibiganiro bashyiraho umuntu bita umuhuza muri buri tugari buri tsinda buri wa gatandatu akayiganiriza ku buryo twamaze nk'imyaka ibiri umwaka turi mu biganiro tugeraho twiga kwizigama tugeraho twiga kwihangira imirimo ukaguza tangira ucuruza agataro kugeraho nkoza akantu k'akabutike ngezaho nizewe ngiye mu nzego z'ubuyobozi kugezaho mbese ugendenda nzamuka buke buke kugenda uzamuka utekereza ngo nakora umushinga uyu umugabo umushyize ku ruhande
nshaka kuguhamagara agasanga uri na bize urimo uravugana n'abakiriya urimo uragira gute mu magambo make nuko nabiretse nuko abiretse noneho hari bagenzi bawe bari bari muri sitarago n'ubundi bakiri mu rugamba n'ubundi rw'uburaya bakuru uburaya iyo byose hari abo muziranye bakubwiye ko ubuzima bari barimo mu icyo gihe cyaguma mu rugo bwari bumeze gute ubuzima bwabaye danje urabyumva umugabo urahura he nawe se nawe ari muri guma mu rugo urakiki se nta kazi ugira ko n'imirimo imwe n'abayikoraga yahagaze uwo mugabo azaguha iki nawe atari mu gukora habaye inzara cyane muri covid abo buraya abo babayeho nabi cyane ariko mve ngo cyane noneho iyo ubonye ko bagize ingaruka cyane ni iyihe nama wabagira nk'umuntu waretse uburaya inama hari nabo nyigira hari n'uwo muganira kamubwira utari ko buriya washaka nk'akantu ukora washaka nk'ukuntu ushakisha dore habaye covid itunguranye wari uzi ko izabaho neze niba wumva ubuzima bwawe ari umugabo gusa kandi nawe utegereje mutahanye gahunda rindireka guhamagara cyangwa urindireka kurembuza urumva ubwo buzima wabo bamukuvugeza ryari Clementine no ari tatubwiye urugendo yagiye akora agenda tubwiye uburyo cyagiye ari tubye bintu agenda tubwira byinshi byinshi bitandukanye wowe abantu bakora uburaya muri covid mwasubiye kuganira wumvise ko hari abaye gute ingorane bari bafite n'izihe tubwire hari abarimo nabi kuko hari benshi twajyaga tunabasha guhuraho nabaga ngiye mu gasoko nko muri covid abagiraga wenda ngo ahamagaye nk'umuntu yambwaga ati nanjye wanjye byanyobeye urampamagara ngo nkufashe iki ndagufasha nanjye ntifashije bivuge ngo rero nta muntu nta bakire bari bagifite bo babita bakiriye ntabo bari bagifite yaravugaga ati size ngeze ubu nicaye mu rugo nta kazi mfite umugore mfite abana buriya kugira ngo umugabo atekereze indaya hanze aba yitekereza kubera ko afite amafaranga afite iseni zitubutse ariko ntiyaba yabonye bibiri mugenzi wambwira ati shanda byibutse ko twakoranye akazi runaka ko twari tumaze iminsi turi kuri tagisi none tagisi zikaba barazihagaritse ngo haye icyatanu ugende ugura ubugari bw'abana ntabwo yabona ukuntu ayahonga yandaye bivuge ngo rero byari ukwirwariza usibye nabo ko icyo kibazo kiba kinakomeye gifite uburemere natwe twabivuyemo twaretse uwo murimo byari bidukomereye kuko waranguraga nk'ibiro nk'umunani by'ibinyomoro bikageza nimugoroba ukibifite wabuze umukiriya hari icyo barafashije bariya abantu bakoraga umwuga buraya ikintu babafashije ni muri rusange nibyo nyine bahaga abaturage ibiryo ubwo bizagwagaho byamugwagaho bitakugwaho karekera kwihangana covid irimo iragenda amaguru makeya wenda dushobora kuva muri guma mu rugo dushobora kubaraho dupfukamunwa ese inama wagira abantu bakora uyu mwuga w'uburaya ngenda wita umwuga kuko niko bakunda kuwita ni iyihe nama inama nabagira ni uko babivamo bagashakisha indi mibereho ubu hari ukuntu umuntu ashobora guhinguka kwa mugenzi we ngeze ubu mama yatanze ikiganiro kuri radiyo ubwo wampamagaraga numva kiranejeje avuga uburyo umuntu ashobora kujya ku gipangu cy'umuntu ugakomanga ukavugana n'umuntu uti nta twenda ufite ngo umufurire burya urafura nkunda kukivuga cyane ushobora kujya ku gipangu cy'umuntu ukabwira umuntu utari ko ibi bishingo byawe ko mbona aka gafuka ko ndaba kari hafi y'urugo kandi gafite ikibazo harimo haravamo utuntu tw'utuzizi haravamo utuntu tubi uwakakuvaniraho bitewe nge n'ubuzima nari ndimo hari igihe nagezemo nkajya mfurira umuntu ariko sinarambirwa nkamufurira amaze kuva muri uyu mwuga w'uburaya namufurira nkabona ntanatekereje ko nambaye ubusa akambwira ahubwo akambwira ati akira iki kibiriti undasire kuri iyo myenda natoranyijemo ishaje nge nyitwike ariko hamwe no gusenga imana ndavuga nti reka nkomere no kuba nakwiha ikintu umuntu atampaye rega buriya gutwara umupapa ukamutwara umudamu mugenzi wawe usibye ko tuba iyo wagiye muri uwo mwuga kubera ububabare uba ufite uvuga uti niho nteze amakiriro wirengagiza ibya mugenzi wawe ariko buriya nawe w'umutwaye aba afite igikomere haravuga ati bya bindi nabonaga sinzongera kubibona ubwo rero byabayeho ngaho nkajya nkafurira umuntu akambwira ati toranyamo iyo myenda ndabona ishaje nkayitwika ariko ndavuga nibyo byose reka ntegereze imana
kuko niba nararyamye n'umugabo babiri batatu bane batanu ntihagire n'ungurira igitenge nta kintu nabikuyemo ntibyiza reka nkoreshe aya maboko yena nkaka ikiraka nkafurira umuntu nkareba aho barimo kubumba amatafari nkabwira umuntu ni nkuvomere domoro y'amazi nkavoma idomoro y'amazi senkana ageza nimugoroba mbonya y'ubugari no kugura nkagura n'ibishyimbo bya mituye nimba numvishe anwarite neza nawe nkakumva neza nabonye ko uburaya buterwa no kutagira icyo umuntu akora nimba nagumvishe neza none icyo musaba leta kugeza ubu ngubu ni iki kugira ngo abagenzi bacu abashiki bacu bave muri amwe kugayitse njye mbona habaho ubujyanama bwo kubasura bakaganirizwa bamara kuganirizwa natwe twavuye muri uwo mwuga bikaba ngombwa yuko tubasanga nk'abagenzi bacu nk'uko habaho inama rusange ukuvuga ngo uyu munsi isibi n'iri buterane umuntu wese ahantu abari baba bafite aho babarizwa hanyuma hakabaho ubukangurambaga bwo kuvugira ngo ba bantu baze kwegerana bamara kwegerana rero tugakorana ibiganiro na leta kandi igashyiraho akayo buriya niba bavuze bati iyi santeri ntabwo tuyishakamo abantu bazajya birirwa b'ababyeyi barimo baratesha indangagaciro za ndi munyarwanda barimo baratesha agaciro abategarugori bivuge ngo rero nabo bazabigiramo uruhare niba wenda ahantu kuri sitasiyo haparitse imodoka wenda tuvuge nka 50 cyangwa 400 hakaza abo bantu kandi nta kazi barimo gukora biba bisaba ngo polisi ibe hafi abo bantu ibabaze impamvu bahagaze aho hantu nta kintu bafite barimo gukora ateri bashiki bacu badusuye hari icyo ushobora kubabaza nawe ntabyo bikunda icyo kibazo kuvuga ngo ubundi ikintu nasaba leta inshuro nyinshi nta kazi kaba gahari ukuntu bashize ingufu mu guca abanyagataro bakaba hari ukuntu bagendaga abana batera inkunga bashobora kugerageza byo kibatera inkunga abo bantu byaba ngombwa bakabahangira imirimo nkatwe nk'uku urwego tugezemo dufite koperative yitwa icyizere koperative yacu n'uyu munsi bakoze twaje hano ubwo twasibye ubu dufite isambu ya hegitari hafi eshatu duhinga turimo guhinga inyanya ibitunguru amashu hamwe tugiye kujya mu rwego rwo kuzaba twazajya tunagemura hanze urumva ufite ahantu uvuga uti nzajya kubagara inyanya tuzasarura tuzagira gute urumva wavuga ngo ndahamagara umuntu ngaro ngo ndashaka 1,000,000 ese umunsi tuzaba twagurishije twabonye nka 1,000,000 urumva mu gihe cyo kugabana uzaba ugiteze wa wundi uri bukubeshe 2-5 ahanini haba harimo n'inzara mbese muri make bashaka buryo kibabegeranya bakajya babatera nk'inkunga icyo nagiye kumubaza ahise agikomozaho ariko bakunze kuvuga kuri leta cyane buriya mbere yo kugira ngo tubwire leta ngo nidukore iki ahubwo twakayisabye kutunganya ku kigo twakoze ubwacu kugira ngo dufashe gutera intanga nawe mugeze umugeze ahantu hashimishije pe ubwo murabo kwegerwa kugira ngo ari mwe mwigisha bagenzi banyu kuko njye nta ntambwe wateye kuza gufasha n'ubundi gushyira mu bintu bitari ibyawe kuko ubifata nk'ibitari ibyawe ariko iyo wamaze kwitekereza umushinga ubwawe witekereje ko ugiye gukora kuwushyira mu bikorwa biba byoroshye cyane kuko umushinga ni uwawe urawumva noneho ibindi bikaza ari inyunganizi ikintu ndimo kubona gikomeye cyane ntabwo ari uko twebwe umuntu yahaguruka ngo nagende ajye i Ruhanga amanuke ajye Rugende ajye Nyagasambu aze hano ku Isumo nabonye hamaze gukura uzamuka uzi Kabuga ukomeze uzenguruka umujyi uvuga uti nyabuneka ufate mikoro ugiye uti nyabuneka murimo gutesha agaciro indangagaciro z'umunyarwanda ntabwo ari uko byagombye ubikoze gutyo uriya arakubwira ngo uriya arahaze nicyo ahita akubwira ahubwo nta n'uwakwita ahubwo uburyo bwo kubikora hagombye kugira itsinda ryigishwa nk'uko abangaba bateye intambwe bakajya kwiga bakajyamo kwiga noneho bakaba abajyanama b'abandi
bakaba nuzaba abita peer educators bakabajyana na mababandi bakajya babigisha umuntu akamenya akabaza kwiga uburenganzira bwa none bikaba urugendo bikaba urugendo kuburyo umwe avuga ati eh ariko uziko runaka amaze gutera imbere akamwigiraho kundi zakwigisha abandi unako eh uriya runaka ari uharwaye rwagarwa n'abagabo dore nkongo ku muri wose none yarahinduse eh kuki nge ntahinduka nuro inambe bayifashe bakihigiye note tujye kumara umwaka turimo kwigisha abantu muri uwo mwaka ujya gushira nibura hari abamaze gutera intambwe none bikazamuka bikagira igihe ubwabo bucyatse urabize tujye gukora cooperative koko eh tujye gukora cooperative tujye gutangira kwizigama bizamuka bizajya kugera ku myaka itatu harahantu abantu baze kugera ya nkunga wabateraga noneho bazamuke batangira kubera isomo abandi batangira kwigisha abandi ariko niba babyutse mu gitondo bavamo genda bava mu muhanda ngaho barakubita ntawavamo ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye kuko nabo barimo gushaka izindi ngamba ibyiza babakora nibyo bizakora n'abagenzi nibyo ndimo kuvuga mwebwe se nk'umushinga mwatangiye murumva muhinga ufu zingana iki kugira ngo umushinga utazasenyuka umushinga wacu muri gahunda nta nubwo njya nteganya ko wanasenyuka kubera yuko ni ibintu bifite ingufu cyane wumve ngo ingufu turimo kugenda dutera intambwe tugira gute ubwo urumva kugira ngo uzagere kuri icyo gikorwa uba waravuye ahantu hasi cyane nk'ubwo itsinda ryatangiye ricuruza iki imineke kubera hariya ni mu cyaro karangura ibitoki bibisi tugatara bikazaba imineke tugacuruza tuza kugeraho tubifatanya no kugira no gukodesha umurima dukodesha umurima tugatera ibigori ibirayi ibishyimbo tuza kugera ku rwego rw'uko umuntu adusuye ahageze turavuga ngo imbogamizi dufite nuko tumara gutunganya isambu bikagenda gute bakayitwaka abaduteye inkunga y'umurimo bivuge rero ukuntu ukurikije ahantu wavuye uko byatangiye twizigamije na duhuza kugera aho utangiye gucuruza imineke kugera aho ugeze ku buhinzi kugera aho ubu none hatugeze ntago kugira ngo bizasubire hasi ni ibintu bigoranye cyane sinzi satani hano yaba aturutse kubita hasi icyo gikorwa ndirimo kuvuga ni ubuhe buryo mufite butuma icyo gikorwa cyane kizaba kizagira igikorwa kirambye kuko uburyo mufite ni ubwanyu ibyo musaruye muhita mubigabana bikarangira mu buhe buryo mufite bwo gushyigikira igikorwa cyane ku buryo nubwo mutabona umuterankunga ubuzima bwakomeza ntabwo tugabana twebwe ibyo dusaruye turagurisha tugashyira amafaranga kuri konti tugategura ikindi gihembwe cy'ihinga wenda ntituvuga ngo turasarura tukicwa n'inzara hari uruhande rumwe tugabana hakaba ibindi dushyira kuri konti tugateganya ko igihembwe kizaza tuzongera tugahinga nk'uko umuhinzi we mu rugo abigenza abika imbuto agateganya kuzongera guhinga n'amafaranga y'abakozi tukiri aho ngaho hari abantu yanditse neza Urazuka magara kuri telefone yanjye isanzwe kuko turi mu kiganiro bitina no Ana Ingwe gutambikira kuri telefone ubundi niba magara turi mu kiganiro buri arantu bakora ikintu ngo kisoka ari cooperative ayo basanga buri muntu afitemo umurimo we yego ari cooperative ariko kubera ko abanyarwanda turabahanga uko turi bane twabwo dukoze cooperative bwo cooperative abantu bane njyaga nta bikundi indi company kuko tujye mu nzego z'ubuyobozi muri cooperative ntoya yagumye kujya mu bantu batari munsi y'abarindwi tubaze inzego z'ubuyobozi ko zigiye nako n'abarindwi ntibikunda kuko komite nyobozi tujye tuyihaye abantu bane perezida vice perezida umunyamabanga n'umubitsi rero nagiye batatu perezida vice perezida umunyamabanga ahita yiruka n'umubitsi bose batatu tugomba kugira komite ngenzuzi y'abantu batatu ngo bayo batandatu tugomba kugira komite igenga imyitwarire y'abantu batatu ubwo babaye icyenda tutagira nibura abajyanama babiri ubwo abantu cumi n'umwe niba koperative abantu bake kugira niba abantu cumi n'umwe bake bashoboka bose kandi akaba ari abayobozi bose baba ari abayobozi noneho njye ndimo kwibaza koperative yanjye
ni koperative yubatse ku buryo mukorera hamwe cyangwa buri wese afite umurima we ariko iyo yejeje akagira icyo atanga muri koperative oya dukorera hamwe n'ubu nonaho ugiye wagera ugasanga barimo gutingira hamwe ibintu byose baravangavanze ntago umuntu afite dukorera hamwe nose ko akenshi bavuga ngo ibintu byifatanye biragora kubicunga n'umusaro wanyu iyo ubonetse mu gucunga mute umusaruro nakubwiye yuko tukibona tuvuge nk'ubushize tugihinga tukiri mu bintu by'ibishyimbo ubushize twejeje ibishyimbo mwejeje bingana iki twe imifuka irindwi twahise dushyira hasi ibiri turayigabana itanu turayigurisha dushyira amafaranga kuri konti ya mafaranga atari ibanga se konti yagira ihakangana iki ngo atari ibanga dukishyirize twe kuvuga yose ubu konti nta mafaranga ariho kuko muri iki gihembwe cy'ihinga turimo kuvidura konti cyane konti nk'ubu hahinzwe n'imashini hari umuntu waduteye inkunga y'isuka yo guhinga mu kuri uko guhinga imashini ibiti byarimo twagiye kuri konti havaho amafaranga yo kurimbura bya biti ahantu turi amazi ntahegereye mu gutera inyanya ubushize hari abavomyi twari turimo duhemba ntabwo amafaranga ntayo ariho hari ubuzima abantu bakora uburaya bahora nabwo bajya gutega babo gukubitwa kugira gute ese ubwo buzima bumeze gute bwari bumeze gute mbega bwari bushariye gute noneho ababukora muri ino minsi iyo muganira bakubwira ko ibyo bibazo bikiriho njyewe rero bitewe n'uko njya kuva mu mwuga mu buraya nari mfite ibikomere byinshi nari mfite abana batandikishijwe icyo ni icya mbere cy'igikomere umwana akajya anyicaza nk'umubyeyi akambaza ati nta papa ngira bivuge ngo ntibari bazi se kuko nambwiraga nta bana n'abo twabyanye akambwira ati uramenye buriya ntabwo ari njye waba warahaye njyenyine ikindi gikomere nari mfite mu muryango bari barampaye akato bivuge ngo nahagararaga nk'umuryango nk'umuntu wapfushije ababyeyi kandi nta n'umwe wapfuye mama na papa ntabwo bigeze babana ngo bahuze nabanje kugira ngo mbyare ndi mutoya nabanje kurirwa na ba muka data mama yaratandukanye na papa igihe kigeze rero nk'aho wenda nahize mama ngo mushakishe maze gukura intambara birabaye 94 papa yaciye ukwe na ba muka data muri jenoside nanjye nshukwanjye njya ahantu bita mu mutara za nyagatare nabyaye mfite imyaka 13 urumva ko iki nari mfite igikomere giteye nyagatare mu mujyi nko mu mwaka niho nari ndi ntago nibuka neza urumva ko nyine nari umwana n'ibintu byo kugenda ntabimenyereye naramenyereye kuba mu cyaro ntazi kugurirwa suve urumva kurerwa utarerwa n'ababyeyi bose buri mu buzima butoroshye noneho maze kubyara ndavuga ntako ubu uyu muntu wanteye inda n'uyu mwana mfite imyaka 13 ngenzamuta ngize imana mumenye iwabo ndamubatera ndigendera nibwo naje iruhanga ndakunyamba mu buzima bubi ubuzima bwo gupfundikanya ndavuga ntiwajya nihamagarira abagabo mpamagara bagasinari narize gusoma sinari narize kwandika naba nshaka nk'umuntu w'umupapa kugira ngo turyamane nka umudamu mugenzi wanjye ntende ndebera iyi nomero nkoporeze uno muntu ndamushaka ubwo rero bivuge ngo niyo yazaga kampa senkisa narayakiraga bukeye rero umupapa arambwira ati hari ahantu turi buhurire ubwo turi buhahurire ngenda guha ibyo guteka mbona ari byo ukeneye cyane mbona ni agahunga nguriye konyine agahunga singira imboga ntaho ndi busorome dodo ndi mu nzu y'icumbi numva n'ubuzima butanyoroheye ndavuga ni oya ibi ntago birimo naragiye ngezeyo nimugoroba nsanga yasinze ambonye ahubwo ashaka kungabiza abandi bagabo bagenzi be igikomere rero njyewe mbona nahuriye nacyo mu buraya cyane cyane mfite n'ahantu bankubise ferabeto ahangaha igikomere umuntu ankubita ferabeto banjyanye kwa muganga banzanye hano i Kanombe aho bita Inyarugunga ntumva naguye muri koma nuko ubwo ngubwo mbonye maze koroherwa ndavuga nti nzakora iki kugira ngo uyu mwuga nkureke none se ko ari w'umpunzi nzabigenzane ntabwo nzabona amafaranga y'inzu y'ikode nzabigenzane bukeye nzakubitana n'umuntu w'umupapa
wari washatse umugore baratandukana nambwa ati buriya nta wakugira umugore ako nakumva ko umuntu yakoze buraya avuga nzaba umugore w'umugabo ngiye nzabishobora kugira ngo umugabo ajye ngenzura ajye ambwira ati tahizi nizi ndare nta ka primusi nkubise ubuko ko nzamva ntabwo nzashobora arambwa ati rwose hari igihe ubuzima bwahinduka ati wowe mbona ati wowe nago wakabaye urindaya bitewe n'ibikomere ufite uko utarezwe n'ababyeyi wakazavuyemo umugore mwiza ukanuba ku rugo ndavuga nta kwambuka n'uwabigerageza mugabo twarabanye tumaze kubanaho gatoya wa mwuga n'ubundi nakoze wanga kumushiramo nkajya mucika nkigira mu bandi bagabo ee babandi bamamagaye bari bungurire ka primusi ka peti imitsingi nkumva mbese ibyo nibyo nshaka nkumva sinyuzwe nuko birangije rero tubyarana abana batatu ubwo ni babiri n'uwo nguwo nataye mu mutara umva nari ngeze muri bwa buzima buteye ubwoba najya gufata indangamuntu mvuga imyaka ntazi bakajya bambwira ati se koko iyo myaka utubwiye urayifite ubu ufite imyaka 50 umuntu ubyaye rimwe ni munyandike cyangwa mu bireke mu indangamuntu nitahire nashyiragaho n'itege kugurumva naye nagiye maze kugasoma nuko numva n'ubuzima busharira ubwo yamaze handicap tumuri yari maze kuza bakoze ibiganiro uyu mama araza ngatakumuka kose Clementi wa babaye wakabyara kumwuga ukora utanejeje kuri uwo mugabo ari warashatse yakuyobye kubera kwifata nabi wamba bari ukaza nkakwerekana tujya mu mahugurwa tukumbese ati ni amahugurwa meza kandi harimo n'akantu nicyo yamfatishije kuko yangeraga imbere kandi ubwo umurengo umaze kubageramo shantu musaza yaraje yarabikemuye ngo muri mu matsinda niho bwa buriya muba muri mu bugambane kugira ngo muze kudutwarira abagabo ubwo waretse umwuga twaragiye baratuganiriza baratubwira ati rero turabizi ko hano muri aba mama bakoze uburayi mufite n'abana mutanditse mu gitabo mwirangamimerere mutubabarire rwose leta yatubwiye ngo abo bana nibaze ejo bazige n'amashuri nuko abana naragenda bandikisha maze kubandikira ubwo nyine numvishije inama baratuganiriza ibiganiro byiza baratugati nyamara buriya muvuye mu buraya hari indi ntambwe mwatera mwaba ababyeyi beza mukajya mwambara mukaberwa umva bamaze kutuganiriza nijoro ndavuga nta kwa mugani iki gikomere nagize cyo kutagira ababyeyi kandi mbafite ubungubu ntibizazambaho amaherezo nkakarangira ntububareka ko kuyu mwuga nkabigerageza nkareba nijoro umugabo arampamagara ndavuga ni oya ntabwo nkirindaye ninabishingutsemo ntimumenye ko mwanankubise ferabete mukanca urutugu ubu ntacyo nakwikorera agatuza karataganya kandi njya guhamagara wajya kumva urudutse yari agukubise umugeri kubera isindwe nta nicyo mwari mwavugana ndavuga ni mwebwe mwanesheje umutwe ngiye nabishingutsemo ndeka uburaya gutya ndagenda nandikisha abana banjye mwirangamimerere n'ubundi buriya hari ikintu uvamo ahubwo ukabona nibwo ubuzima bugushaririye navuye mu mwuga w'uburaya noneho nanahura n'ikosi yo kwambara ubusa nambara ubusa ariko ndavuga nti nzihangana nshinyirize haba haje n'undi mupapa nanone uri hafi y'aho turi rugende bita forodise afurudisi arangira arambwira ati waba bari Clementi ukajya uzi uko anasenga ati rwose ati ubuze ukuntu waririmbira imana ikanezerwa noneho kumva nikubisemo ngiye no gusenga kumva biba bibaye imakwe bahita bankubita bati tukugize n'umudiyakoni ube n'umujyanama umva ndavuga nti mana ushimwe nari nzi ko nzava mu burayi bamvanyemo ijisho kandi ubwo nibyo byari bishigaje ndetse ko bari bamaze kunsha urutugu ubwo hari hasigaye iki mfite abana beza umva nazanye ifoto ndi buyikwereke mfite abana beza ariko umva babereye u Rwanda bashima Imana bambaye nk'abarokore kabisa urabona rero amtiyeri ndabona iminota itujyanye kuko mu kanya dufite amakuru mu kanya saa yine tubwire wenda usoza kugira ngo tuze gusoza ikiganiro ibyiza amaze kubona kuva mu Burayi ni icyerekezo cy'imibereho yawe muri iri imbere nabonyemo ibyiza byinshi yabivuze narakubiswe nge nawe mu bitari amezi atatu rwagisebe yarabaga bakubise mugabo wankubise gutya ikibuno kirabura noneho mara amezi atatu mu bitaro sinshobora kuzabyibagirwa nagiye mu bitaro ku itariki ya mbere y'ukwa karindwi mvamo 31 z'ukwa cumi amezi atatu ndayafunga ndetse bama n'imiti nsigara nipfukira mu rugo n'ubu hati ikinogo kiracyahari iyo mpagaze gutyo ubona ko
amabuno yanjye atareshya bivuge ngo kuva mu buraya ni byiza ikindi hari iterambere bituma umuntu atekereza neza aho gutekereza agacupa utekereza afite umwana uri mu wa gatanu afite 15 ariko uwakuze nararetse uburaya w'umukurikira ufite 9 ari mu wa gatatu ibyo ni na byiza n'abana ba urumva ko hari iterambere mfite ikindi cyerekezo cy'ubuzima ubu ngubu nk'ubu muri uyu mwaka ndangije kwiga ibintu bya saro mfite ngendanye no gusuka ndimo ndagerageza gushakisha buryo ki nzagira iyanjye saro ubu naguze ka gakoresho kitwa sheshe kumutse imisatsi y'abagore hamuraza nkafata udushampo nkagufura mu mutwe nkacomeka nkakumutsa nkagusokoza bivuge ngo icyerekezo ndimo gushaka iterambere ngejo nzarira abana banjye neza bejo hazaza bavima abana beza batazigera baba indaya cy'amayibobo bivuge ngo ndimo kugenda mu cyerekezo ndimo gushakisha iterambere ndimo kuvuga wende ejo nzabona 2020 ngura imashini nogoshe nzabona ya ngure bino bikoresho bya makeup nabyo turabizi ndabizi narabyize naguze utuverine n'utuki n'udukoresho duca inzara mukiri araza nkamucira inzara nkagira muri make mu bushobozi bwanjye buke ndimo ndagerageza ariko njye numva mu cyerekezo numva nko mu myaka 3 iri imbere nshobora kuzaba mfite saro yanjye ku buryo nzaba ndi mu iterambere muri make nibyo kugira ngo nirukane karame byabyiza tubwiye ubuzima bwawe urimo guteganya twagiye mu bihe bya covid bikomeye bica intege abantu mu gukora urumva niki urimo guteganya mu minsi iri imbere gituma ukomeza kwigira icyo kintu rero mbajije umwana wagira ngo ari wari uri kumwe n'umwana wanjye mfite mu rugo afite imyaka 14 yarambaje ariko mama ni karame kukunda kujya mu bintu by'amatsinda cyane ejo wagiye mu matsinda n'ejo batubwiye kudahari urabona icyerekezo ufite imbere yawe ari icyerekezo kimeze gite cyatuma ejo duhindurirwa imibereho tukajya tutavunitse tukajya utagiye ku kiro ngo ugure agahunga ugure inusu y'umuceri ugure akadobo k'amakara mbese aturumva icyerekezo ufite ni ikihe ndamubwira ni icyerekezo rero mfite gituma nanjye nkurikira bagenzi banjye bitewe n'iterambere mbona riri imbere yabo icyerekezo mfite ni uko imbere yanjye hazaba heza abana banjye bakagira nanjye nkagira inzu yanjye nabamo nkareka kugenda nimuka njya muza abandi ubusanga umwana ampata ibibazo ati ariko bwakeye twaraye aha dukoze inzu y'umuntu neza tuvanyemo nta hantu tugira ho guhinga ati njye ndashaka ko imana izaduhindurira amateka ngera icyerekezo cyanjye mfite numva ntekereza muri njyewe mbifashijwemo n'imana numva nakwikorera abana banjye bakagira ubuzima bwiza kuko iyo ufite abana b'abakobwa babivunanye iyo utamuhaye icyo akeneye akenera kugikenera hanze Clementine reka mbashimire na mugenzi wa Norite nshimira na mugenzi wanjye Irene cyangwa Nyange nitwa tumira tuzire kutsungira kwabona murakoze cyane tugere rero gukora amakuru mu kanya ngaha amakuru buriya bintu byangana ipafupafu ibintu bigenda bisimbura n'ibindi reka rero tubashimire tubwira ngo mwakoze cyane dushimira Jeff wari kubanga bw'ibyuma dushimira mwese mwamukurikiranye BTN TV aho tutasomeye ubutumwa ni igihe nyine ubwo nibwo tuzaheraho reka rero tubwire ngo mwese murakoze cyane naheze mu gitondo tubwira ngo mwakoze cyane namwe murakoze.